abakinnyi bacu bakoraga entraînement nimugoroba kumanywa mu gitondo ntawamenyaga aho bari ubu bazajya baza hano mu gitondo bakore entraînement saa sita baruhuka bamaze gufungura bajye hariya abakora massage bakorerwe massage abaruhuka baruhuka nimugoroba bongere bagaruke hehe mu kibuga ubwo umuntu azaba afite physique mezite turatangira ryari guhera ejo bivuga ngo igikombe cy'amahoro tugeze dute turagishaka igikombe cya sekafa turagishaka turi kumwe nande na score umukuru w'abafana nk'ikimenyetso cyo kumwereka ko nta kindi kinyobwa kigomba kuba cyanywebwa muri Rayon Sports ni ikinyobwa kimwe ni inzoga ya Skol buri mufana wese uri hano nta yindi nzoga agomba kuba yashyira ku mutima usibye inzoga ya Skol turashimira cyane ubuyobozi bwa Skol turashimira cyane ubuyobozi bwa Rayon Sports turashimira cyane ubuyobozi bwa Ferwafa DJ zamuri ndirimbo ya Rayon Sports fata akanya gato ko kwishimira igikombe nitwa Irambona Eric, capitaine wa Rayon Sports, yongeye kuri internet, nkurikira televiziyo AEBM TV.